Votre chambre, vous tournez. Où il vous est, Neza. Votre chambre, au bout du jour, vous êtes. Vous êtes tous les gars. Kandi ubwo buryo ducunguza umwete ni uburyo bwacu bwa giheke bw'amasengesho tugashaka umwanya tubaye imbere y'Imana kugira ngo tubuzaze umusaruro nyawo sibyo haleluya amen niryo jambo tugiye kuganira Bwana asifiwe amen niryo jambo tugiye kuganira turaganira abantu babiri turaganira umuntu wa mbere wacunguje uburyo umwete tuganira n'undi muntu wabonye okazio ayifusha ubusa ubundi okazio n'umwanya budasanzwe n'umwanya we bitari utarugenewe n'umwanya utagombaga kubona haleluya ariko rero iyo ugize Imana uwo mwanya ukawubona ese uwo mwanya iyo ubonye ukora mu iki nicyo nicyo tugiye kuganira icyo umuntu yakora muri uwo mwanya abonye umwokasho Bwana asifiwe haleluya amen turasoma ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko igice cya gatandatu umurongo wa 24 twumve iki ijambo ry'Imana rivuga ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Mariko igice cya gatandatu umurongo wa 24 haravuga ngo arasohoka abaza nyina ati nsaba iki aramusubiza ati saba igihanga cya Yohana umubatiza muri ako kanya agaruka aho umwami ari n'ingoga aramusaba ati ndashaka ko umva nonaha igihanga cya Yohana umubatiza ku mbere numvishe uyu muntu ninde uyu ni umukobwa umwana w'imfubyi ise yari yarapfuye yitwaga Filipo asiga umugore witwa Herodi ariko ngo akaba ari uwo mu muryango wo hafi y'umwami witwa Herode munkurikire hanyuma noneho Herode ngo atangira gutekereza kugira ngo aze gucura wa mugore wasize mwene wabo kandi icyo gihe ntabwo byari bicemerewe kuko umuntu acura umugore wasizwe na mwene wawe uwo mugore ngo biramubabaza cyane biramuseregeta aravuga ati ibyo aribyo byose uyu mugabo arambangamiye kuko adahayareka ko uyu mwami witwa Herode anjyana nkoze kuba umugore we noneho ngo habaye umunsi umwe Herode ngo akoresha aniversaire y'umunsi wiwe mukuru ngo atumira abantu benshi bakomeye muri ibyo birori ngo hazamo uyu mwana azana na nyina mwumve azana na nyina ngo maze kuzana na nyina ngo umwana ngo aratamba arabyina ngo anezeza umwami Herode mu birori yari yateguye amaze ngo kumunezeza amushimishije akoze ku mutima wiwe kuko yari umwami w'igihugu aravuga ati uyu mwana kuko anejeje reka tekaga mubwire basi asabe icyo yumva ashaka yari okazio nziza yari umwanya mwiza Bwana asifiwe amen ubu ngize nk'amahirwe Stephen Harper akampamagara akambwira ati Desire ndashaka ko usaba icyo ushaka ndetse kabone n'umugabane w'igice igice cy'umugabane w'igihugu nawo ndawuguhereza na relaxa kitonda simvuki Bwana asifiwe amen haleluya kamusaba ikintu gishobora kungirira umumaro ambwira ngo usabe igice cy'igihugu cya Canada nohera hehe nohera nka Ontario Alberta irimo oilo yose nkaba nyifite
bwana asifiwe. Amen. Kageze iri ya hirya, iri ya hirya hatangira ni hehe hari? Na Vancouver. Vancouver. Eh? Hongera nanje niho shaka kugira ngo habereze zaze mbayobora. Eh? Kaje ndakunda natuza. Uno ka za schedule za za. Na oye gice kingana kuri. Za schedule za zibazo haye. Kisigabana kanyine no nanje nakaba. Tazategeka garuko mbonye umuryo. Umukobwa umwana w'imfuzi utagira se bishoboka ko n'ubuzima butari bwiza yarabonye umwanya mwiza ariko umwana namukunda bwana asifu aravuga ati wenda neza kuvuga ikintu nshobora kuvuga ikintu kidadufitiye agaciro ariko ubwo nagize amahirwe nkaba najanye na mama reka mwegere mubwire byibuza ndebe kuko yanyemerera kugira ngo ambwire ikintu twasaba bishobora kutugirira umumaro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Noneho ngo muri wa mwanya ngo aragenda niho twasomye ahangaha. Haravuga ngo arasohoka abaza nyina ati ndasaba iki. Aramusubiza ati saba igihanga cya Yohana umubatiza. Murumva umuntu wari wawe umwanya wo gusaba umugabane w'igihugu nyina aramubwira ngo ubwo akubwiye ngo usabe ikindi icyo ari cyo cyose kandi amategeko ry'umwami ryabaga rikomeye kuko ariya amubwiye ngo usabe icyo icyo ushaka icyo ari cyo cyose muri iki gihugu ndakiguhereza umwami nawe nzatekereza kuko nzamutura yabayishuki igihanga umuntu wari ubonye umwanya ungana gutya asabye igihanga ati ntakundiga ubwo ari cyo ushaka agendaga bakikuzanire nuko ntakundi igihanga cya Yohana ngo barakizana bakizana kumbe nkuko uko Yohana yapfuye Yohana umubatiza nuko Yohana yapfuye yari yabonye umwanya mwiza yari yabonye opportunity nziza yari yabonye ahantu ashobora gusabira Imana icyo ashaka gishobora gukemura ikibazo cy'iwabo ku buryo bwa burundu ariko nyina aramubwira ngo usabe igihanga cya Yohana umubatiza.